nitwa Abumugisha Regisi, nkaba ntuye mu mudugudu wa Munanira, nkaba nubatse, mfite umugore n'abana mu kagari ka Gikunze. Jyewe mbere y'uko ntarigishwa nami, nari mfite imyumvire mike, ariko nyuma aho nze kwigishirizwa nami imyumvire y'ubusinzi, y'uburwanyi mu ngo, ibintu nk'ibyo mbese bidafite gahunda. Ariko nza kubona umwarimu witwa Pasiteri araza twigisha iby'imibanire myiza yo mu ngo. Ubu ngo ibyo byose ni wanjye ndumva ari bizima, nta muntu ukirwana. Nyuma aza no kuduhira mu byerekeye amatsinda, tujya mu matsinda tukayaduhura turi ingo mu 20, tugakora itsinda, twamara gukora itsinda uwaba yagize nk'ikibazo tugasa nk'aho tucyumvikanira, mbese tugihana, tubahana turi muri iryo tsinda. Nkaba rero muri make yagiye nshimami. Ikindi kandi ami yatugiriyeho neza, yaduhaye amatungo, iratworoza ubutororo mu ngo zacu. Ubu ngubu nyuma yaho iza no kuduterera igiti aricyo kiki ngiki cy'amahoro, aricyo gisobanura iki amahoro mu ngo zacu. Ni igiti cy'avoka. Ubundi iyo murabona ko iyo twari turi mu ngo tubana nabi mu ngo, n'imirire mu bana ntiyari myiza, iraboneka igiti cy'avoka kirera tugakuraho imbuto, tugaha abana bacu, kandi natwe tukarya, tukagira imibereho myiza. Ubu rero hose ibyo byose hose turi bazima, ari mu mirire, ari no mu myifatire hose ntaho tutagororotse. Ubundi mbere tutarigishwa nami, twebwe twabanaga mu buryo butameze neza, tugatongana, nkava hari nasinze, nkagenda nkabuza amahoro umugore. Nyuma yaho twaje kwigishwa nami, tumaze kwigishwa nami imyumvire iba tukumvirame, mbese isomo yami yaduhaye twarayumviye, ntabwo tugitera amahane kuko nari umuntu udashobotse muri icyo gihe. Nyuma yaho rero kwebwe twaje gufatanya n'umugudamu w'iwanjye dutera iki giti cy'amahoro. Tumaze gutera iki giti cy'amahoro cyumva kigaragaza yuko twese turi kumwe, tumbatiye hamwe, nta muntu ushobora kongera guca umwe inyuma ngo akore ibye cyangwa by'ibikoza soni. Ndumva rero naba rwose muri make nashima umuryango wa mikwa ko yatugiye neza, ikatworoza, ikaduha n'iki giti ari urugemwe, tukagiterana n'umufasha wanjye. Ndumva ubu ngubu ibyo ari byose, ibintu ari bizima, nta kibazo gihari. Nitwa Berita Mukashema. Mu rugo rwacu tutarabona umuryango wami, twahoraga mu ntonganya, tugahora mu mahane turwana. Urugo rwacu ntabwo byari bimeze neza, ariko aho tumariye kubona umuryango wami waratwigishije, utubwira ibyiza byo kubana neza, ndetse atubwira ukuntu utwaza gake umusangirangendo wawe, ukamutwara mu ntege nke ze abafite, ukamutwaza uko umubona. Muri iyo nyigisho yaratwubatse cyane, biranatunezeza. Ubu mu rugo rwacu nta ntonganya zigihari, nta mahane agihari, turumvikana ibyo tugiye gukora byose, tukajya inama. Ndetse hari n'igihe yigeze kutubwira ati, iyo ufashe imodoka ukayitwara cyane, ukayitwara ushyizemo umurego cyane, ntufate feri wacikwe. None ubu ngubu ubu mu rugo rwacu ni amahoro, nta ntonganya, nta gutongana, nta kurwana, ubu bimeze neza kuva mi yamara kuduhugura. None ubu mu rugo rwacu twateye igiti cy'amahoro, igiti kigarura amahoro mu muryango ndetse no mu baturanyi. Iki giti cyacu cy'avoka ni igiti tuzajya tugaburira abana, ni igiti tuzajya tubasha no guha abaturage bacu. Urabona ko cyarabije rwose, kirarabije pe, kirarabije, urabona ko kirarabije nta kibazo. Iki giti ni ikigarura amahoro mu muryango wacu, tukumvikana, ubu nta kibazo, amahoro ni yose. Ubu dufite amatungo magufi,
turajya mu matsinda tukizigama tukagurizanya ubu mu rugo rwacu rwose ni amahoro turajya inama